nta ndwara yandura nta numwako kuguruka kw'inyoni ndetse n'igihe igihunyira kivuze nta nzoka yo munda nta nyenyeri ndetse nta nijini rya nijoro byagira icyo bigutwara tatayur ni ukwishyiramo kwemera ibibi cyangwa ibyiza byakubaho bishingiye kubibaho byaba ibibonwa cyangwa ibyumvwa cyangwa iminsi ndetse n'amezi n'ibindi tatayur yiswe iryo zina kubera ko intandaro y'abarabu kwemera imyaku byaturutse ku nyoni zimwe mu ngero zo kwemera imyaku y'inyoni ni ukwemera ko ugize umwaku igihe ubonye zimwe mu nyoni cyangwa inyamaswa nk'inyoni cyangwa igihunyira cyangwa injangwe by'umukara kwizera ko ugize umwaku kubera ko ubonye umuntu ufite imiterere runaka kwizera ko ugize umutwe mwiza kubera umunsi runaka cyangwa amezi runaka nk'ukwezi kwa safari kwizera umwaku cyangwa umutwe mwiza kubera umubare runaka nk'uko abantu bagendera ku bihimbano babikora ku mubare icumi n'abanyaburayi ku mubare wa cumi na gatatu kwizera umwaku cyangwa umutwe mwiza ku nyenyeri ndetse n'ahantu runaka ibyo bikaba bibujijwe kuko ibyo bituma umuntu ajya gukora icyo yagomba gukora yizeye cyangwa se bikamubuza gukora icyo yagomba gukora naho ku byerekeye ibyo umuntu yiyumvamo iyo yumvise cyangwa abonye ikintu cyiza cyangwa kibi ibyo ntawe ubiveberwa usibye igihe abyishyizemo bigatuma agira icyo akora cyangwa areka ese kwemera imyaku n'inyoni bigira icyo byangiza kuri akida y'umuyisilamu igisubizo ni yego kuko bigabanya ukwiringira Imana muri we bigatuma umutima wiringira ibindi bintu bitagira ikibi bimutwara cyangwa icyiza byamumarira ese kwizera umwaku w'inyoni ni ibangikanyamana rikuru cyangwa ritoya kwizera umwaku ku nyoni ni ibangikanyamana ritoya rituma ukwizera k'umuntu asabwa ku itegeko kutuzura intumwa muhamadi imana imuhe amahoro n'imigisha yaravuze ati kwizera umwaku ku nyoni ni ibangikanyamana kwizera umwaku ku nyoni ni ibangikanyamana abivuga gatatu mu yindi hadithi intumwa y'imana yaravuze iti nta ndwara yandura nta n'umwaku mu kuguruka kw'inyoni ese umuntu uhawe ikigeragezo cyo kwemera imyaku ku nyoni asabwa gukora iki icyo agomba gukora ni ukwicuza ku mana nyagasani hanyuma ni byiza kuri we kuvuga ati nyagasani nta cyiza usibye icyawe nta n'imyaku idaturutse kuri wowe kandi nta yindi mana itari wowe ni gute umuntu yakwiyaka uburwayi bwo kwemera imyaku y'inyoni muri we kugira ukwiringira imana nyako muri we gushimangira ukwemera igeno ry'imana muri we kumenya ko kunyeganyega kw'inyoni cyangwa ikindi nta bubasha bifite mu bwami bw'imana ndetse no mu igeno ryayo